twongeye kubasuhuza. Twizeye ko mumeze neza kandi ko mukomeje kwishimira inkuru musange yo gutungurwa. Inkuru dukomeje kubagezaho kuri The Anonymous 250 ni inkuru yanditswe na Edi Rwibutso. Tugeze ku gice cya 41 cy'inkuru yacu, gusa niba waracikanwe n'ibice bibanziriza iki nabyo wabisanga kuri iyi channel yacu. Ubwo duherukana mu gice cya 41 cy'inkuru yacu, nari ntunguye Jeanne mwereka ababyeyi be ku munsi w'amavuko we, mu marira menshi yaramaze kwiruka bahoberera icyarimwe, byari byishimo gusa. Reka dukomeze inkuru yacu, genda tunatuwaje neza. Mu by'ukuri byari biraho, byari byishimo birenze. Muri ako kanya Jeanne atarahumeka, Sara yahise atangira kuririmba Happy Birthday to Jeanne. Twese dufatiraho, si ukuririmba turahanika. Oh la la, mbega ibihe byari byiza, mbega amarira menshi ibyishimo. Ubwo umukozi waho twari turi yahise azana agato bari badukoreye, yari yanditseho amazina ya Jeanne n'imyaka ye. Ndatambuka nsanga Jeanne aho yarereraga kuri mama we, mufata ukuboko ndamutambutsa, mwegereza agata azimya buji. James ahita afata umwanya. James, murakoze cyane, ni ukuri biri kubera hano ntawe bitakoze ku mutima. Nanjye uvuga murumva ko mfite ikiniga cy'ibyishimo. Mu gihe tugikomeza Jeanne yihangana akomeza adufasha kumwishimira, adukatira igato nziza yamuteguriwe. Ubwo Jeanne yari yihanganye ahanagura amarira, aratambuka araza amfata ukuboko, twegera gato tugikata neza twitonze, ari nako baduha amashyi menshi. Tuvuye aho twasi dutambuka twicara mu ntebe ebyiri bari baduteguriye. Rwose James yari yabikoze neza, ntacyo namugaya. Tumaze kwicara Jeanne yakomeje kunanirwa gutuza kubera ibyishimo, ari nako nanjye nkomeza kumuba hafi. Turicara, James arakomeza. James, barakoze cyane Jeanne na Edi kudufasha gukomeza kuryoherwa n'uno munsi udasanzwe. Nk'uko benshi mwahise mubyibwira, uyu ni umunsi mukuru w'amavuko wa Jeanne, ariko bikaba byahujwe no gushimira Imana ko mu gihe bishize Jeanne yari mu bibazo bikomeye, akaba yarabashije kubisohokamo amahoro. Dukomeze twishimire rero kandi buri wese abyisanga. Murakoze. Ubwo muri ako kanya hahise haza abaseriveri babaza buri muntu icyo afata. Ubwo Jeanne wari waguye agacuha nyigamye ku rutugu, ndamubaza, cyewe bon, urumva umeze ute? Ubwo Jeanne nawe kunsubiza ahubwo yakomeje kundeba mu maso gusa. Mutumira agasitswa, nanjye naka ka Heineken dutangira kugasoma mu byishimo byinshi. Hashize akanya James umuyobozi wa gahunda baravuze, James, murakoze. Nk'ibisanzwe ndikwiha umwanya kuko mpagaze mukamwicaye. Twese twahise dusekera rimwe. James, murakoze guseka kandi abona ibintu bikomeje kuryoha mu buryo bwari bwo bwose. Aka kanya rero ndagira ngo nk'umwanya Edi ari nawe waduhurije hano atubwire ko ari ku mutima. Niba kandi ntacyo yaduhamagara tubwire twitahire, moto zitaruriza ibiciro. Ubwo nahise mpaguruka nemye negera imbere ahitegeye bose. Cyewe, murakoze cyane kubw'umwanya mwiza mu mpaye. Mbere na mbere ndabashimira cyane ko mwitabiriye ubutumire bwanjye. Ndumva muri njyewe nishimye bidasanzwe. Kuri uyu munsi rero mwiza udasanzwe, Imana yashatse ko ibyishimo byacu bishingira kuri Jeanne, kandi kuko nibyo hari umwiza ibyishimo bisuma bisanga inshuti, abavandimwe n'ababyeyi. Kuri uyu munsi ndashimira cyane mama Jeanne watubyarira isoko y'ibyishimo dufite uyu munsi. Ubwo yari yarihebye, ariko nzi neza ko uyu munsi hari umubabaro, ubu hari ibyishimo. Ndashimira kandi nanone mu masaha kuba twongeye kubona Jeanne. Niwe yagaragaje ko ari umubyeyi kuko yemera gutabara Jeanne ari mu makuba. Urwo ni rwo rugero twese twagakwiye kwigira ku babyeyi bacu. Muri rusange mwese ndabashimira bikomeye kubw'urukundo mwatweretse, mwemera kudutera ingabo mu bitugu. Ntimutume duhagarara ku kibuga cya twenyine, Imana yonyine izabiture. Nkaba rero ngira ngo Jeanne anyemerera ahaguruke gatoya ngira icyo mubwira. Ubwo Jeanne yahise ahaguruka araza aranyegera. James nawe ahita anyura inyuma, akira akabogisi kari karimo impeta mu mufuka. Netera Jeanne mufata ibiganza byombi turebana mu maso. Cyewe Jeanne, ibi ngiye kuvugira imbere y'ababyeyi ni impano naguteguriye kuri uyu munsi. Jeanne, kuva wanyemerera urukundo ntiwahemye kunyereka ko nkunda. Wemeye guhangayika ndetse uhangayikisha n'abandi kubera njyewe. Wemeye kwirukanka amajoro utazi aho ujya kubera njyewe. Bo, ndagukunda pe.
ibi byose ubona imbere yawe ni uburabyo buhumura nifuje kugutegurira, guhamiriza kandi nkwereka ko ngukunda by'ukuri. Ako kanya nahise murekura nsigana ukuboko kumwe nkora mu mufuka nkuramo kakabokisi gato ndagafungura ntera ivi. Jeanne nabibonye noneho biramurenga yipfuka mu maso. Hashize akanya gato Jeanne yahise ampagurutsa arampobera aranyongorera ngo yigo. Impeta nyamwambika nitonze bose babireba ari nako baduha amashyi. Jeanne disi n'amarira amutemba ku matama yongera kumpobera muryamisha mu gituza. Hashize akanya gato giye musazana na yakado yari irimo telefone ndayimuhereza ariko ndamwongora ngo ayifungurire mu rugo arongera ngwamo ubundi dusubira kwicara. Ubwo James yarakomeje. James, ibintu ndabona bikomeje kuryoha, nako nibwo bitangiye. Kuri njye ndizera ko bitwerekeza mu kubirori bica amarenga, twese uko turaha twakwishimira. Rero nanjye ku giti cyanjye hari kado nateguriye Jeanne, ndagira ngo atambuke aza yakire. Ubwo Jeanne yarahagurutse yakira kado ya James, atarahaguruka mu masaha barahagurutse afata Jeanne ku rutugu ubundi aratubwira. Mu masaha murakoze. Mbere na mbere ndashimira Imana yo yakoze ibitangaza kuri uyu munsi. Ni ukuri njyewe ibyishimo byandenze. Rero ndagira ngo mpumurize mama Jeanne. Uyu Jeanne wacu twashoboye kuganira birambuye. Kuva umunsi mubona ari mu kaga Imana ikamfasha nkamutabara, yabaye umwana wanjye w'ibihe byose, kandi ndakwiziza ko ntacyo azatuburana dufatanyije. Nongeye kwishimira Eddie. Ni ukuri ukunda Jeanne kandi na Jeanne aragukunda pe. Twizere ko Imana ishobora byose izabageza ku byiza mwifuza. Nanjye nk'umubyeyi mbahaye umugisha. Rero niba saha nyumva aho ari mu gikari natambukaza n'impano twateguriye Jeanne kuri iyi sabukuru ye. Ubwo ako kanya saha yaratambutse azana impano nziza bayihereza Jeanne. James, wow, ibintu bikomeje kuryoha birenze. Ndagira ngo nk'umwanya mama Jeanne nawe atubwira ko ari ku mutima. Ubwo mama Jeanne yarahagurutse n'umutuzo mwinshi ubundi araterura aravuga. Mama Jeanne, murakoze. Kubona icyo mvuga biraza kungora kubw'ibyishimo bikomeye mfite. Mu by'ukuri maze iminsi numva niyenze, numva nta buzima mfite ntafite umwana wanjye Jeanne. Nagerageje gukubita hirya no hino ngo ndebe ko namubona, ariko Imana kuri uyu munsi nizihiza umunsi namwakiriye mu biganza yanyeretse ko ari yuzi byose. Ni ukuri ndashimira umubyeyi mama Sarah wabaye umucunguzi w'umwana wanjye. Imana izamwiture. Ndagira ngo mbabwire ko mfite ibyishimo bitavugwa mu mutima wanjye, kandi nishimiye cyane uyu musore Eddie ubwo atahumye kwerekana ko akunda umwana wanjye Jeanne. Nanjye nk'umubyeyi ndabishimiye cyane. Ubwo mama Jeanne yahise atambuka araduhobera baduha amashyi dukomeza kuryoherwa na birthday ya Jeanne. Hashize akanya James arongera afata umwanya. James, murakoze nanone kandi mutaza kundambirwa. Ndagira ngo muri aka kanya duhe umwanya nyir'ubwite Jeanne atubwire uko yakira ibi byose bibaye kuri uyu munsi yizihiza isabukuru ye. Jeanne, karibu. Ubwo Jeanne yahise anyongorera. Jeanne, chérie, ntabwo mbishobora ahubwo ndarira. Jewe, bebe, wihangane kandi uhumure ndahari. Ako kanya Jeanne yahise ahaguruka yigira imbere. Jeanne, murakoze cyane. Nk'uko mubibona nasazwe n'ibyishimo ntigize ngira mu buzima. Ntiwakumva uburyo nishimiye kongera kubona mama ndetse n'umuvandimwe wanjye ku munsi nizihizaho kuvuka kwanjye. Eddie, wakuze cyane. Ni ukuri ndabyishimiye pe, kandi cyane. Ngira ngo muzi neza impamvu y'ibyabaye byose. Amahitamo yanjye nta yandi rero ni Eddie. Ni ukuri hari igihe umuntu yishima ibyishimo bikamutera kumva ari ubundi. Mu by'ukuri Jeanne yabaye undi kubera Eddie. Chérie, mbivuge mbisubiremo ndagukunda cyane. Ako kanya Jeanne amarira yatangiye kumushoka ku matama, ndamwegera ndamufata akomeza kuvuga. Jeanne, mama, grâce, ndetse namwe muri hano. Uyu niwe Eddie nzarwanira ishyaka kugeza dutsinze. Kandi ndabinginze muzatubere ingabo muri uru rugamba kuko nta bandi dufite atari mwebwe muri hano. Mfite icyizere kandi ko bizaba uko tubyifuza, kandi n'Imana iri hafi yacu. Eddie, narangije guhitamo. Ni wowe nshaka nta wundi.
ubwo abari aho bose batanze amashyi menshi dusubira kwicara ibintu bikomeza kuryoha. Hashize akanya Kadogo barahagurutse. Kadogo: urakoze, buriya bosi wanjye ndamwemera. Abatamenya njyewe nitwa Kadogo, ni njye uyobora minisiteri y'ubutetsi aho twibera mu Biryogo. Ndashimira bosi wanzanye ahantu heza, murabona ko nambaye na neza kandi twariye twanyweye twahaze, murakoze. Ubwo twese aho twari turi twarasetse tujya hasi dukomeza kuryoherwa kubera ibihe byiza twari turimo. Twamenye uko bwije. James ahita afata umwanya. James: twongeye kubashimira cyane kuba mwaje kwifatanya natwe, ni iby'agaciro gakomeye. Rero amasaha arakuze kandi hari abafite izindi nshingano zikomeye, twashakaga kubabohora. Hanyuma rero abadafite izindi nshingano after party irahari, ntimujye kure, murakoze. Ubwo mama Jane yahise aza yicara iruhande rwa Jane batangira kuganira. Nanjye Grace nibwo yaje kumubera abambwira amakuru. Ubwo mama Sarah yahise aza kudusezera yizeza mama Jane ko nta kibazo Jane azagira kandi ko yisanga mu rugo iwe. Amubwira ko igihe ibintu bizagira mu buryo nta kibazo Jane azasubira mu rugo iwabo. Aradusezera adusigira Sarah. Grace nawe yahise ajyana na mama we atubwira ko azajya aza gusura Jane kwa mama Sarah, akajya atubwira nuko bimeze. Kadogo nawe ahita ajya mu rugo nsigara na Jane, Sarah ndetse na James. Ubwo twavuyeho twerekeza muri club, birumvikana ibyishimo byari byose. Tugezeyo mu kwinjira dukubita na Afande, nawe yaje kugabanya stress z'akazi. Afande: bite sha James? James: ni byiza Afande, namwe se hano mujya muhagera cyangwa mwaje kutwaka amarangamuntu? Ubwo twase dusekera rimwe twese. Afande: ubu hano nitwa Peter, ntabwo ndi Afande. James: uyu ni Eddie uramuzi, hanyuma uwo bari kumwe ni Jane twakubwiraga, uyu wundi we yitwa Sarah. Afande: uyu niwe wa mukinga ishatse kwigerezaho nkana se? James: ni uwo nguwo kabisa. Njyewe: Afande nako Peter, mwazaze tugasangira ko buriya byiza bijya mu bindi. Afande: nta shida kabisa. Ubwo twahise tugana hirya gato hatari akavuyo, turicara dutuma akantu ko kuganiriraho. Afande atubwira aho bigeze n'icyo ari gukora ngo adufashe. Twe tugumya kwihisha Fred na papa Jane. Hashize nk'isaha James sinzi ibyo yavuganye na Sarah, tubona barahagutse bagiye kubyina. Nanjye ubwo nari ntegereje zigenda buhoro ngo njyanemo na Jane. Sinzi ukuntu Jane yakibutse hirya gato baramfashe asa n'umyihishaho, nanjye biranyobera nsa n'uwikanze. Jane: ayuwe chérie, ni wewe? Jewe: indese bo Jane, niwe nta wundi rega. Jewe: Pepe wambwiye ubonye ndi? Jane: nguriya Fred we. Ayuwe. Jewe: ngo Fred? Nahise mpindukira mbona umusore, nako niba navuga umugabo ubyibushye ufite ubwanwa bwinshi, uri kumwe n'abasore banini babiri bari kugenda bahirika abantu babakura mu nzira ngo atambuke. Ugafanda ahita tubaza: Afande, ni kimwe ko muhindukira inyuma hari matatizo gani? Jewe: Afande, abonye Fred ngo ari muri kano kabari, niyo mpamvu ari kunyihishaho. Tubigenze gute nyakubahwa? Afande: ushatse kuvuga ko wa mukinga Fred ari ndani hano? Jane: niwe namubonye, dore nguriya we. Awe. Jewe: humura wigira ubwoba ndahari. Afande: nuriya mbona uteze akavuyo hariya mu barimo baceza? Jane: yego niwe, ni Fred, niwe namubonye. Afande: okay, hakuna shida tu, reka nze kidogo. Afande yahise afata icyombo, sinumvise ibyo yavugaga ariko numvishemo izina ry'akabari twari turimo. Jane akomeza kunyishishaho n'ubwoba bwinshi. Afande avuye ku cyombo: Afande, uriya mukingo uyu munsi ntacika kabisa, ndakabura ndembo yanjye. Jewe: Afande, dukoze iki se? Afande: mwebwe mutuze gusa ibindi ndabikora. Muri ako kanya hahise hinjira abasore batatu, baza basa nkaho hari umuntu bashaka. Ngiye kubona mbona baje aho twari turi, bakubita amasoro impita menye bari bo. Afande ahita atangira kubabwira: Afande,
mugerageze kuzaharaka haraka, ubu ndashaka kubaha task. Sasa muribuka cyagiye umuntu twagiye gushaka iwe tukamubura, wakekagaho guhohotera umukobwa akamutwara ku ngufu afatanyije na se? Bose ndiyo afande. Sasa rero ubu tuvugana ari hano, ndashaka ko mube tayari isaha n'isaha tumufate. Ndiyo bose, ndiyo afande. Dore amabwiriza rero. Sasa rero mwebwe kubera mwambaye civile muraba nk'abakire basanzwe, ariko hatagira ubona amapingu mufite, mukomeze mungendeho kugeza igihe ndibumugirireho. Murabyumva? Bose yes afande. Abo bapolisi bahise bagenda, natwe dusigaraho. James na Saho bari mu buryohe, nta kintu na kimwe bari bazi. Afande, hakuna shida, uyu munsi ni njye nawe tu. Umukobwa hajya witwa Jane, umurange ndi afande Peter, niduhura uzamenya. Jane n'ubwoba bwinshi yikirije azunguza umutwe. Jewe afande, none se tugufashije iki se? Afande, mwebwe mututse gusa turabyikorera. Hashize akanya tubona basore ba Freddy basunitse umuntu yikubita hasi. Afande tahaguruka, twe dusigaraho. Aragenda yegera aho bari batangira kumwitambika. James na Saha babibonye bahita bavaho babyiniraga, baza aho twari turi njye na Jane, barica batubaza uko bigenze, dutangira kubasobanurira uko bimeze byose. Basore bakomeje gushaka kubuza afande kwegera Fred. Abapolisi bahita bamuzenguruka bashaka kubarwanya kuko batari bambaye uniforms, ariko bibi by'ubusa. Abapolisi ba afande babarusha imbaraga, babambika amapingu. Afande ahita atambuka yegera Fred, ahita atega amaboko. Afande amwambika ipingu, barasohoka abantu bose bareba. Twahise twibaza kiri bukurikireho, ariko tubitiga amaso, nta kindi twari bukore twaratuje. Hashize umwanya tubona afande aragarutse, twihutira kumubaza uko bimeze, atubwira ko babaye babacumbikiye, ejo mu gitondo aribwo azinjira mu kibazo neza. Ako kanya duhita dufata umwanzuro wo gutaha, dusezera afande, mpagurutsa Jane wanjye turasohoka. Turamanuka, tugeze ku muhanda moto zitangira kwikatisha iruhande rwacu. Bya bihe bigoye byo gutandukana biba biraje. Negeza Jane ku ruhande ndamuhobera cyane, yubura amaso arambwira, Jeanne, chérie, mbega umunsi ntazibagirwa. Jewe honey, wishimye? Jeanne, bitavugwa. Jewe my dear, igihe cyose nifuza kugushimisha. Bebe, ndagukunda kandi ibyishimo byawe bivubura umutuzo muri njye. Humura kandi Imana iri ku ruhande rwacu. Fred ari mu maboko y'abashinzwe abantu nkawe. Jeanne, yo chérie, sinzi niba hari uwankunda nk'uko unkunda, sinzi niba hari uwanshimisha nk'uko ubikora. Imana ntizasiba kwigaragaza mu rukundo rwacu. Ndagukunda kandi nzakubahisha. Jewe, yo urakoze cyane. Twahise turekura na Saha, nawe araza aransezera, tubahamagarira ngo tubacaho. Njye na James duhana gahunda yo kuzaburana ejo, natwe twurira izindi moto twerekeza aho dutaha. Nageze mu rugo nsanga Kadogo ari kubyina ibintu byakomeye. Jewe Pitesha, ko Karitsi bayiteruye? Kadogo, ela ninde se wamvuga? Erega bose baranyemera, ubu ninjye mukuzi usobanutse muri Karitsi. Ahubwo bose nanjye nenda kukwereka umukobwa Nereta, nako ejo uzumve radiyo nzahamagara y'umusuhuze. Njyewe Kado, ntukansetse rwose. None se nohe ngo ntangire nshaka yo nzagutwerera? Kadogo, yakoraga hariya hirya kwa Kazungu, none yagiye iwabo mu cyaro, niyo mpamvu nzamusuhuza kuri radiyo. Jewe ndumva ari danje. Kadogo, ariko bose uzi ukuntu ababaye kuba atambonye uyu munsi nambaye gutya. Jewe umuntu azakubura n'ujya kumusura. Kadogo, ntiwumva bose? Erega ndakwemera, ahubwo nzagiye kuri Bonane. Jewe nta kibazo rwose. Kadogo, bose ahubwo hari icupa rya Mitsingi nakuguriye ngo ngushimire ko wanjyanye ahantu heza. Bose burya umukozi mwiza numenyera bosi we bimukwiriye. Buriya nicyo ntandukaniyeho n'abandi bakozi bose muri Kigali, ni ukuvuga ngo ni njye mbayoboye. Narasetse ndongera ndaseka. Ubwo erega Kadogo wararizanye arangije aripfundura. Kadogo, bose arasanti kabisa. Jewe burya se nibyo urabizi? Kadogo,
sinjya numva se uri kubivuga wowe na wa mushuti wawe wagira ngo muvindimwe. Njye nakomeje guseka njya hasi dukomeza kwiganirira na kadogo wanjye. Bigeze aho njya kuryama, birumvikana nari naniwe, nakangutse numva mfite hangover ariko ntangira kwitunganya mvuye dushe mbona manager arampamagaye nyitaba vuba. Jiwe, hello manager. Yes Mr. Eddie, good morning. Uyu munsi urakorera kuri site ya Mageragere, hari plan dushaka kujya kuturebera n'ibiyaba habereye. Ubwo urajyana na secretary hagiye yandika buri kimwe. Jiwe, okay, thank you manager. Nakuye telefone ku gutwi nditunganya neza nsigira kadogo iposho mpita ncaho. Nagize ku kazi nsanga imodoka iri tayari, ubundi ninjira mu modoka mbona Destiny araje nawe yinjira mu modoka irahaguruka. Destiny, Eddie, bite? Jewe, ni byiza tu? Destiny, sha nari ngukumbuye. Jewe, aka kanya se? Destiny, umva sha maze niyo hacamo isaha mba numva ngukumbuye, kanswe iminsi ingahe ishize ntakubona. Twakomeje kugenda ari nako Destiny agenda ambwira twa tugambo twe tunjyana mu yindi mood ntifuzaga kujyamo. Hashize akanya mbona nimero ntazi irampamagaye mpita nyitaba vuba. Jewe, hello, hello, Eddie, bite? Jewe, ni bo, yo, ese ni wowe? Bo, yambi chérie, yo, isumenya dizi. Jewe, oh bebe, urumva nayoberwa ijwi ry'umutesi mu bato? Niyo bamfunga amatwi we nakumva. Jane, yoho, uri kujya hehe se ko numva usa nkaho uri mu modoka? Jewe, ndi kujya ku kazi sha, uyu munsi nakuriye za Mageragere. Jane, Biga Eddie wanjye, chérie, vraiment merci beaucoup. Ntiwashobora kumva ukuntu nishimiye impano wampaye. Jewe, yo, wayishimiye se? Jane, chérie, nayishimiye birenze. Biga agatelefoni cyiza maze Saka yakaririye. Jewe, yabwegeye Musisi akayimugurira. Jane, kandi kuko hani nawe usigaye ubibona? Jewe, ahubwo bazagura. Naho ubundi bo urakoze gushima, gusa kuri njye numva ntacyo ntagukorera ngo wishime. Gusa nkunda ko buri kimwe cyose nkuzi ukishimira, byose binyereka ko utagira ukwifuza kurenza ibyo ukeneye. Shani, yego sha Eddie, ibi ni ibidufasha kubaho, naho niyo byabura nzakomeza ngukunde. Jewe, wow, urakoze cyane mukundwa. Shani, reka nkureke ujye mu kazi turasubira kandi ndagukunda. Jewe, nanjye ndagukunda bebe, bye. Nkimara gukura telefone ku gutwi narahindukiye mbona Destiny isura yahindutse. Ubwo sibwo ashatse kunyaka telefone ngo ariwe twavuganaga, maze nanjye nyamwegereza ntacyo nishinja. Destiny yahise ayifata vuba ahita ajya muri call list arayitegereza. Arangije, Destiny, iyi nimero se ni yandi? Jewe, ni ya girlfriend wanjye. Destiny, ngwiki ngo girlfriend? Jewe, ya. Destiny, Eddie, ntibishoboka, wanyereka ku gakobwa. Nahise muca mu ijambo. Jewe, please utibeshe ukongera kumuvuga nabi. Destiny, Eddie, njye sinakwihangana n'ibyo umbwiye. Ndarota cyangwa iyi telefone ndayigusubiza ari uko umumbwiye. Jewe, yitwa Jane, hari ikindi kahunsubiza ibyanjye. Destiny, nakuretse urukundo ntiwabibona, nkora ibishoboka byose ngo nkubone, ariko ubona ko ninyuze icyo ngiye gukora. Jewe, hari ikindi kitari kubyakira se? Destiny yaracecetse ntiyongera kuvuga. Tugira ntawe uvugisha undi, bidatinze tuba turahageze ntangira akazi. Destiny nawe akajya yandika ariko ndeba nabi cyane. Twarakomeje turakura, bigira amasaha ya pause nigera mu modoka, manura intebe mba niryamiye. Destiny nawe sinamenya aho yagiye. Nka saa 8 nsubira mu kazi, ariko kubera ko hari kuwa gatanu twakoze amasaha 3 gusa duhita dusoza, nta kindi kwari ugutaha. Ubwo tukinjira mu modoka James ahise ampamagara nyitaba vuba. Jewe, hero James, umva bro, Gwafandara dushaka cyane ngo ntiturare tutamugezeho. Jewe, Gwafandara dushaka? James, yego bro, ahubwo suri hehe? Jewe, ndi kuva za Mageragere ndaza kukubwira ningera hafi aho. James,
sawa bro. Twakomeje kugenda na Destiny ntawe uvugisha undi, turinda tugera ku kazi dutanga ripoti. Nikuza muri biro gato ubundi mpita mpamagara James mubaza aho ari, ambwira ko ari i Remera ariko mu kanya araza tukajya kureba Afande. Ubwo hashize akanya James ahita ahagira yinjira yisanga, tuganira gake duhita ducaho tumanuka gato tugera ku muhanda, dufata bisi twerekeza ku Muhima. Ntitwongeye kubaza Afande aho yakoreraga, twari tuhazi twariyoboye. Tuhageze turakomanga tubona hasohotsemo umu Afande aducaho yihuta, natwe dusubiza amaso inyuma tubona arenga, ubundi turarebana duhita twinjira kwa Afande Peter turamusuhuza. James: Yesu Afande, bite se basore? Njyewe ni amahoro Afande. James: twari tukugezeho, twanze kwica gahunda yanyu Afande. Nibyo riri ikintu nari mbahamagariye, murabona nani uriya Fred wa wundi ufite kesi mwambwiye wa mukobwa wa Eddie, murabizi ko nari namucumbikiye ngo turebe ko yabyutswe icyaha yagambiriye gukora. Nagerageje rero kumubaza nk'umupolisi w'inararibonye ariko habuze ikimenyetso na kimwe kimushinja. Tumaze kubura ibimenyetso rero byabaye ngombwa ko tumuca amande yo kuba yarateje imvururu mu kabyiniro. Turamureka arataha. Ubwo rero nari mbahamagaye ngo niba haba hari ibimenyetso muba mufite mubituye dukurikirane icyaha mu mizi. Jye na James twese turebana tugwa mu kantu. Yewe Afande, ni ukuri ibyo twababwiye byose nibyo, ahubwo wenda sinzi niba twazana Jane hano akaba ari we ubibibwirira Afande. Ibyo wenda nibyo ndabyumva, ariko mu bugenzacyaha tuba dushaka ibimenyetso. Ubwo rero mwatangira ibimenyetso bifatika tukaba twabiheraho. James: Afande, none se wowe ni iyihe nama watugira nk'umuntu wacu wa hafi kandi uri mu kibazo nk'icyo? Afande: Ewana, mwebwe munshakira ibimenyetso niyo byaba bibiri gusa. Jye na James nta kindi twari bukore kitari gusezera Afande, tugasohoka tukagenda. Tugeze hanze, Jewe umva bro, buriya uriya si umukino Afande Peter ari kudukina. Ni gute buriya twihenutse ngo dutange ibimenyetso kandi azi neza ko twe tutinjiye mu kibazo cya Fred? Byongeye kandi ko igihe ajyayo yafasha abarinzi ba Fred bakamwemerera ko Jane yahageze ndetse ko yanabacitse. Ubwo se ikindi kimenyetso ashaka ni ikihe? James: ariko bro, uzi ko ari byo dukwiye kwica tugatekereza neza kuri dosiye ya Jane, naho ubundi bitabaye ibyo twashiduka dukomeje guhunga ukuri. Twavugaga duhagaze ku muhanda, mpita mfata telefone ndeba nimero nashakagaho Grace, mpita nzihamagara nyitaba vuba. Jewe: hello, nitwa Eddie, wambonera Grace? We yo, Grace nawe uhari yavuye hano mu gitondo ntiyari yagaruka. Jewe: okay, naza kuza umbwire muhamagare. We: yego. James: uwo ni Sahase? Jewe: oya bro, ni ya nimero njyaga nshakaho Gahazi, none ngo ntawe uhari. James: bro, ukomeze umushake turebe ko wenda yaduha andi makuru. Twahise tuva twerekeza aho James yakoreraga. Hari ibyo yari yasize iyo yashakaga gufata. Tuba twinjiye muri bisi turicara, sinzi umuntu wankozeho, ndahindukira ndebye inyuma mbona ni Grace. Jewe: Grace, bite? Grace: shani byiza Eddie. Dore na James. James: Grace we, aha nice. Grace: shamvuye kureba papa ku kazi, ubu nari ntashye. Jewe: wakubwira ukuntu twagushakaga, none dore nkubonye nkimara kuvugana wa mutantine w'iwanyu, amaze kumbwira ko wagiye mu gitondo utaragaruka. Grace: yego sha, nanjye nagushakaga cyane, iyo ngira mu rugo nari guhita nguhamagara. Jewe: waretse tukagenda ku kazi kwa James ko hari akantu ashaka gufata niba bitakugoye. Grace: nta kibazo pe. Twakomeje kugenda tugira aho twagomba kuviramo, tuvamo Grace araduhobera. James: ariko iwanyu ni iwabo wabeza kabisa. Grace: ibaze koko sha, wapi wibeshya, ibyo ntiwabizana kwa Simoni mwene nde. James: njyewe nimara kuhamenya nzimukana matera nze kuhatura. Twese twasetsemo, ari nako twahise twinjira muri biro ya James. Tugezemo turica dutangira kuganira. Jewe: Grace, none se ejo nta kibazo cyavutse mugeze mu rugo? Grace: wahora n'iki sha, ko iyo tutaba abantu bakuziza amatama twari kuzijya. James:
ubwo ninde watinyuka gukubita urushyi kuri utwo dutama twiza wifitiye? Kazi shagiye musirika kuzana brage, uzi papa uri hariya? Njyewe none se byagenze gute grand? Kazi sha umva twabaye tukigera mu rugo, ubwo hari nka 2:00, ubwo dusanga papa yasinze ari kunywa inzoga zikaze, atangira kutubaza aho tuvuye. Tumubeshya ko tuvuye gusengera Jane, cyakora gusa Imana tubabarire pe. Ubwo nyine amaze kumva ko ibyo ari byo tuvuyemo yahise acururuka, ahubwo atangira gutugagura Fred nubwo atarahari, avuga ngo yamuhaye umwana we none ngo sinzi aho yamushyize, ngo hazamubonera hose bazabyenga iminyagara. Sha papa yakomeje kunywa inzoga ari nako yitotomba, sinzi ukuntu twumvisha umuntu uvuza ihoni. Umuzamu afunguye tubona imodoka ya Fred. Sha papa n'umujinya mwinshi yikojeje hirya, asohoka afite ikintu ntazi uko kimeze. Fred amaguru ahita yabangira ingata, imodoka yisigaho. Sha papa na Fred rurageretse, gusa natwe twirinze kugira icyo tumutangariza. Edi na James basabwe gutanga ibimenyetso. Ubuse barabibona cyangwa yaba ari imikino ya Afandi Peter? Ibya papa Jean na Fred se bizarangirira hehe? Destiny se n'icyo ari bukore ku bwa Edi? Aha, ntuzacikwe n'igice cya 43 cy'iyi nkuru yacu umunsi wongeye gutungurwa. Niba waracikanwe n'ibice bibanziriza iki nabyo wabisanga kuri iyi channel yacu The Anonymous 250. Dukomeje kwishimira ko mukomeje kubana natwe, mukomeze muduhe ibitekerezo byanyu kuko ni ingenzi kuri twe. Mutubwire ko mukomeje kwakiriza inkuru dukomeje kubagezaho. Gusa kugira ngo izi nkuru zikomeze kubageraho mu ba mbere, ntimwibagirwe gusiga mukoze subscribe. Jye na Donato waje neza, ibihe byiza.